kuri muri bihe twibuka ku nshuro ya 28 genocide yakorewe abatutsi uyu mwanya tujemo no kubagiza amakuru mu kinyarwanda ku buryo burambuye birumvikana amakuru ya caraza kugaruka ku makuru ajyanye n'ibihe turimo byo kwibuka ku nshuro ya 28 genocide yakorewe abatutsi nako kandi tuza kunyura no mu yandi makuru ndetse no hanze y'u Rwanda turebe ibiri kuhavugwa n'amakuru mukurikira munyuze ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda Facebook ndetse no kuri YouTube giye kugiye kuyabagezaho nitwa Karera Kayura ni kumwe na Irakoze Pacifique ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze muri amakuru yacu. Dutangira n'amakuru yacu. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame uri muri zinduko muri Repubulika ya Congo ndetse na Perezida Denis Sassou Nguesso bakaba bayoboye isinywa ry'amasezerano hagati y'ibihugu byombi mu nzego zirimo ubukungu, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, imishinga mito n'iciriritse, umuco n'ubuhanzi. Ni umuhango rero wabaye kuri uyu wa kabiri ku munsi wa kabiri w'uruzinduko rwa Perezida Kagame muri Congo Brazzaville, nyuma y'ibiganiro byahuje abakuru b'ibihugu byombi bigamije kurushaho guteza imbere umubano. Ibihugu byombi rero bisanzwe bifitanye umubano n'ubufatanye mu bya diplomasi na politiki, kuko muri Kanama 2016 u Rwanda rwafunguye ambasade muri Congo ari nayo ikurikirana ikanareberera inyungu z'u Rwanda mu muryango wa Afurika yo hagati. Mu mwaka 2011 u Rwanda na Congo Brazzaville byagiranye amasezerano y'ubuhahirane n'ubufatanye mu bijyanye n'ingendo zo mu kirere, guteza imbere ubukerarugendo, ingufu, umutekano, ubutabera, ibidukikije ndetse n'uburobyi. Mu gihe kampani y'indege y'u Rwanda RwandAir yo isanzwe ikora ingendo hagati ya Kigali na Brazzaville guhera mu mwaka 2011 kuri ubu RwandAir ikorera ingendo Brazzaville gatatu mu cyumweru. Mu gushyira mu mwaka 2021 ibihugu byombi byagiranye amasezerano y'ubutwererane mu bya gisirikare, ubufatanye mu kuzamura imyigire n'imyigishirize muri za kaminuza, ubutaka, ubufatanye mu iterambere rirambye, kubungabunga ibidukikije, guteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi ndetse no gukomeza kwagura ubufatanye mu guteza imbere ingendo zo mu kirere. Dukomeza n'amakuru twabateguriye. Umukecuru utishoboye warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi y'1994 akaba yashimye abakinnyi b'ikipe y'Intwari FC y'abakobwa bateye inda imburagihe aho bamwemereye kumukorera umuhanda. Celestin Ntawirisha Amaboko arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Mu gihe buri munsi umwe ngo dusose icyumweru cy'icyunamo, ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda byo birakomeje. Nubwo ibikorwa byo kwibuka ariko bikomeje, hari rumwe mu rubyiruko rw'abana b'abakobwa batewe inda imburagihe bibumbiye mu ikipe Intwari FC. Bati mu gihe muri iki gihe cyo kwibuka imikino yabaye ihagaze, bati ariko ntabwo twahagarara gusa, ahubwo bafashe icyemezo cyo kuremera intwaza irereye mu kagari ka Kagena mu mudugudu wa Rugarama hari mu murenge wa Runda mu karere ka Kamonyi. Maze aba bana batende imburagihe bibumbiye mu Ntwari FC bavuga ko mu gihe imikino yahagaze bagomba kugaragaza umutima wa kimuntu wo gufasha no kuba hafi aba barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994, kuko nabo kwitabwaho sabo gutereranwa. Bamukoreye umuganda batwara ibiti kugira ngo babone inkwi zo gucana ndetse no kureba uburyo urugo rwe barukora neza n'andi masuku atandukanye. Uyu ni Dusabe Marie Specials, akaba ari manager cyangwa se umuyobozi w'Intwari FC wabigarutseho. Igikorwa uyu munsi twateguye ni cyo gufasha umukecuru wacitse ku icumu witwa Teresa. Twamushakiye nk'Intwari FC tujya kuzizana turazimushyikiriza nk'uko nawe yabidusabye kandi nicyo yari akeneye. Yabifasha, urabona mu Ntwari FC habamo abashobora kuba bafite ubushobozi, abashobora kuba batabufite, ariko mu by'ukuri icyo twitanzeho ni imbaraga cyane kurusha iki, kurusha ibindi bindi. Ariko tumushakira na kamvirope gatoya, ariko icya mbere ni umutima. Icyo nabwiye abakinnyi bacu b'Intwari FC, icya mbere ni ukugira umutima. Ushobora kuba ufite ubushobozi, ariko ubushobozi nta kintu uba wumaze buryo cyane cyane. Icya mbere ni ukugira umutima. Uretse kuba yakomeje asaba n'urundi rugiruko kugira umutima utabara kandi umutima wa kimuntu ndetse no kuba hafi aba barokotse Jenoside bitewe n'uko bakunda guhura n'ihungabana bisaba kugira ababa hafi bakabahumuriza. Ibi nibyo byatumye uyu Teresa umubonye wagira ngo araguruka, ariko ntibishoboka. Yarashywe muri Nyabarongo inshuro enye agenda avamo Imana imurokora, kugeza igikomere afite nacyo kitatuma arahagera. Ariko nawe yishimira ko abana nk'aba ngaba ndetse banabyariye iwabo bagira umutima nk'uyu wa kimuntu, ndetse anabagira inama yo gukomeza kuba hafi n'abandi
agira n'impanuro atanga byabyakiriye byakiriye neza n'urubyiruko n'ubushize hari none abari mu inkizane zimaze gushira bari batayije byakiriye ndishima nuko habaye gatoya bituganire ngo twicarane mbange barabo abiciye hano bafoturana nabo urabona muri iki gihe hari igihe nyine turimo mu cyunamo abenshi kandi ibyo nabonye n'ubu kuryama hano nibyo nakundije kugira ngo mbe ndaho ngaha nicaye nta muruga rero ni ukunyereka urubyiruko bafashe rwaje kumfata mu mugongo dutoya rwose wabonaga twagendaga twandika nk'abantu b'abakecuru ubusa bakashaka kubakoza isoni kandi ari ababyeyi kandi no muri kino gihe rero nanjye no muri uru rubyiruko uburuka bukareba kure urumva bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda bavuga ko ibikorwa nk'ibi ntako bisa ndetse bituma abantu bakomeza kugenda biyubaka iyo babonye ababa hafi nk'uko uyu muyobozi wayibuka abivuga nyuma y'imyaka 28 buri ikintu gikomeye cyane cyitaweho kandi abantu bari barabuze abantu bari bakifasha kwiga barize barize bariga leta ishyiraho ikigega cyo kubafasha kugira ngo kibishyurire bariga hari bize primaire bararangiza bize secondaire bararangiza ndetse na za kaminuza ku buryo ubu abenshi ni abagabo batunze ingo zabo barakorera imiryango yabo n'igihugu intwari FC nk'ikipe y'abana b'abakobwa batwaye inda imburagihe bavuga ko ibikorwa nk'ibi batazahwema kubikora ndetse banashyikirije uyu Tereza envelope ikubiyemo agasabune ariko babikora ngo ari umutima ukunda kuko bamwe muri bo ngo usanga nta n'ushobora kwibonera isabune bitewe n'ubuzima bubi barimo ariko kandi bakavuga ko umutima ukunda ubushobozi bafite bwose bidasaba ibya mirenge kugira ngo bahita ku bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda mu mwaka w'1994 ku nkuru y'abarokotse jenoside bataye muri nyabarongo inshuro enye zose irunda akagenda arokoka akaba yasuwe n'intwari FC nari iseretse n'abirusha amaboko BTN TV n'amakuru twabateguriye hahise kikabaruka ari urwego rushinzwe umutekano w'abantu n'ibintu bakaba bibutse jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 28 reka ibintu baze Janvier Kamanzi Semega Eugene sinzi nkayo umubuzi w'ikigo gishinzwe gucunga umutekano w'abantu n'ibintu HISEC kuri uyu munsi ku cyicaro cy'iki kigo ubwo abakozi b'iki kigo bunamiraga inzirakarengane za jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 yagarutse ku rubyiruko rwavutse nyuma ya jenoside rukora muri iki kigo mu rwego rwo kugira ngo babaganirize bamenye aya mateka nk'abanyarwanda bashinze ikigo gishinzwe umutekano twifuje kugira ikiganiro nk'uko n'ubundi muri rusange biteganyijwe muri gahunda ya leta ariko by'umwihariko nk'abantu batanga serivisi y'umutekano ifite ihuriye cyane n'ubuzima bw'igihugu bwa buri munsi ikindi kiyongereyeho mu bakozi dufite abenshi umubare munini cyane ni urubyiruko ni abantu bakiri batoya twahuje rero abayobozi b'ikigo tunahuza n'abandi bahagarariye abandi bayobozi mu gihugu cyose kugira ngo tubaganirize tubabwire ku mateka y'igihugu cyacu yaranze kino gihugu cyacu tunabasobanurire cyane ku bijyanye na gahunda za leta ku bijyanye bya ndi umunyarwanda ndetse no ku bumwe nk'umunyarwanda umwe kugira ngo bagende basakaze nabo bagende bajye aho bari kuko buriya umutekano mbere yuko dutangira akazi tubanza kubonana tubanza guhura tukaganira uko akazi tugiye kugakora ni ukuvuga ngo mu byo bari buganire n'abo bayoboye nabyo birimo ni ukubibutsa no kubaganiriza ku byo natwe twabaganirije niyo mpamvu rero nyamukuru yabiteye kugira ngo duhurire aha ngaha
kugira ngo dukore kino gikorwa cyiza cyo kwibuka. Sindaheba Fanuel, umwe mu ntwari z'igihugu warokotse mu gitero cy'abacengezi ku kigo cy'urwunge rw'amashuri rwa Nyange, mu gihumbi kimwe 1997 watanze ikiganiro nyamukuru cy'uyu munsi ubwo abayobozi n'abakozi ba HISEC bibukaga ku nshuro 28 jenoside yakorewe Abatutsi. Yagarutse ku bukana bwa jenoside yakorewe Abatutsi yo mu gihumbi kimwe 1994 n'itandukaniro ry'izindi jenoside zabayeho. Hari jenoside zindi zakozwe ku isi, kuri ubu ngubu hari jenoside eshatu. Hari jenoside yakorewe Abanyarumeniya, hari jenoside yakorewe Abayahudi ikozwe n'Abanazi, hanyuma hakana jenoside yakorewe Abatutsi. Umwihariko wa jenoside yakorewe Abatutsi rero, nk'uko twabigarutseho mu kiganiro, icya mbere ni uko yakozwe mu gihe gito cyane, iminsi igeze ku ijana. Mu gihe jenoside yakorewe Abayahudi yakozwe hafi imyaka 7 ndetse 8, icyo ni icya mbere, yakozwe mu gihe gito iminsi ijana. Icya kabiri, itwara abantu benshi mu gihe gito, kuko iyo ubibaza ubona yuko nibura buri munsi hapfaga abantu ibihumbi, hitwaga abantu ibihumbi 10, urumva hitwaga abantu benshi mu gihe gitoya. Ikindi cya kabiri ni uko ni jenoside yakorewe Abatutsi, yakorewe na bene wabo b'Abanyarwanda, yakozwe n'Abanyarwanda ariko nanone ihagarikwa n'Abanyarwanda nk'umwihariko ukomeye, kuko izindi jenoside zahagarikwaga n'ayandi mahanga, ariko twebwe yakozwe n'Abanyarwanda ariko ihagarikwa n'Abanyarwanda. Isomo rikomeye dukwiye kwigamo, icya mbere ni uko jenoside yakorewe Abatutsi ntabwo ari impanuka, habaho igihe cyo cy'icengezamatwara, cy'ingengabitekerezo ya jenoside ndetse n'amacakubiri, irigishwa, iragerageragezwa, ishyirwa mu bikorwa. Isomo rikomeye rero ni uko dukwiye kwigisha urubyiruko ndetse n'Abanyarwanda muri rusange kutirara, ko abantu bakwiye kumenya inyigisho z'ukuri, ariko tukanamenya yuko tugifite bamwe muri twe, y'abari mu gihugu no hanze batari bahinduka. Abo bakwiye guhinduka binyuze mu nyigisho ndetse no mu burere mboneragihugu duhabwa hirya no hino. Umuyobozi wa HISEC yakomeje avuga ko muri iki gihe cy'iminsi ijana yo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi, barimo no gutegura igikorwa cyo kuzafasha umwe mu barokotse jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 mu rwego rwo kumwomora ibikomere. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Dukomeza n'amakuru twabateguriye. Bamwe mu bakora mu gakiriro ka Rubavu ni mu karere ka Rubavu n'ubundi baravuga ko ngo bishyuzwe imisoro itemewe batazi imvo n'imvano yayo, mu gihe ku ruhande rw'ubuyobozi bako bugiye kurikirana ikibazo nabo batari bazi. Maisha Patrick arakomeza. Igitanda kijya gusora n'ubundi imbaho zarasorewe ziba hangaha, igitanda gisohoka gisore ugisorerwa gute? Ubundi amafaranga y'ibitanda agomba kuguma muri koperative, amanuka asohoka ajya mu karere, ako karere kashinzwe ibyo bitanda ni bwoko ki bakakaza gusoresha amafaranga 200? Aba ni abakorera mu gakiriro ka Rubavu bavuga ko bari gusabwa imisoro idasobanutse na rwiyemezamirimo batazaho yaturutse, ni mu gihe ngo iyi misoro n'ubundi bari basanzwe bayitanga ari nayo bishyuraga mu bukode bw'inzu bakoreramo, isuku n'umutekano, ndetse bakaba basabwa no gukomeza gutanga umusoro nk'uko bisanzwe, ari nayo mpamvu bibazo bisobanuro bw'uyu musoro bikabayobera. Ano mazu ubundi turaya sorera twebwe, twamara kuyasorera rero hakazamo n'ibindi bintu tutazi. Nk'ubu nk'ejo bundi twagiye kubona, tubona ejo baraza, umunsi w'ejo bundi baraza bamanika ibipapuro, tutazi ngo inama zakorewe hehe. Tugiye kubona twinjije imodoka, ku imodoka igomba gusora ngo amafaranga tutazi, ntinjira muri koperative, ntabwo tuzi ahantu ajya. Tugiye kubona tubona dusohoye ibintu byitwa ibishariro n'imiyugu, kandi ubwacu natwe tutanabisohoye, nta nubwo twabona naho tubishyira. Tubisohoye ngo ntitubisorere amafaranga, ibishariro byavuye ku mbaho, kandi izo mbaho tuzisorera leta, tuzikura mu ishyamba tukazisorera, tuba dufite imisoro tuba twasoze. Icyo dufite hano ni ibintu byo gusoresha imisoro turadusanzwe tuzi, naho ayo mafaranga ajya tukaba tutahazi twebwe. Ayo mafaranga se ni bande bayagize? Mbo ubundi hano hari ubuyobozi bw'agakiriro, mbo mbona bihagarakiwe n'uhagarariye agakiriro hano ka Mbuga Ngari, ariko ibyo bintu tukaba tutarabigiyeho inama, ntabyo tuzi, nta nubwo tuzi n'igihe byatangiriye.
bavuga ko kitanse bahabwa n'uyu uhita rwiyemeza mirimo akaba n'uhagarariye Agakiriro uvuga ko yoherejwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu nta kashe y'akarere iriho cyangwa iya Minisiteri y'ubucuruzi ifite ubukiriro mu nshingano ibi bakabifata nk'aho bifite ababyihishe inyuma kugira ngo aya mafaranga ajya mu mifuko yabo ngo kuko nta nama n'imwe bakoranye n'ubuyobozi bwite bwa Leta ngo bubabwire iby'aya mafaranga bari kwakwa umuntu uzago watangiye gusoresha we gitansi nabonyeho ntabwo ari gitansi iriho kashe y'akarere Ago na wewe nyaho gitansi ya hano mu gakiriro. Mwakoranye nama sababye ariko yandi mutazajya muyasanga ariko bazajya bishira se. Niyo mpamvu byadutunguye nta namba yigeze iba ngo twige kuri icyo kintu ngo tukemere cyangwa tucyange. Twatunguye no kubona umuntu ariho ari gusoresha kandi tutaricaye ngo tumushyireho nk'abantu bakorera hanga. Icyifuzo cya mbere nuko ibyo bintu byahagarika. Byahagarara neza neza. Noneho wenda tudukora umugumo tukicara tukiga kuri iyo kintu ariko byabanje guhagarara Uyu ni Hassan Mpapuro Bishi utungwa gatoki nabo bakorera mu gakiriro gushaka gutwara utwabo ku ngufu yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko yajya kubaza karere kuko ariko kamutumye ndetse ngo naba bakorera mu gakiriro bakoranye na binama bakabyemeza mu gihe bo bavuga ko nta nama nimwe bakoze babwirwa ibi Nama tege kwa rahari sinye tanre nisinere na komite yose Nago barigize mu ruhare. Aje barekanoza. Bari bazi ko ari ibintu bitazakorwa. Ha nama yigeze ikorwa batigeze batarikisipa. Izo zitina. Ndagonga. Byose bitekerezo bitanga. Yes? Oya. Nimi rukuba ngo nta nama yabaye. Barakubeshe. Ya ku karere akakanya narimaze kubivugana na BD umubaza aramusobanurira. Tugendeye ku byo Hassan avuga ko yatumwe na karere byatumye duhamagara umuyobozi wa karere ka Rubavu Kambogori Defense atubwira ko ari mu nama tumwoherereza ubutumwa aho buboneye araduhamagara tumusobanura uko ikibazo kimeze mu bigaragara ubona ko iki kibazo atakizi adusaba nimero y'uyu baturage bavuga ko abasoresha kugira ngo amubaze iki kibazo uko gihagaze ubwo twakoragiye inkuru yaratadusubiza cyazakivugaho tukazabibagezaho ngo rero nabajije uwo muntu arambwira ngo akarere ngo niko kamutuye nawe yatese kuri kashe kuri nuzakitatse gutanga ko mafisha akarere iriho ngo nimero y'uwo muntu yinyohereze maze ndebe wari mbaza ati reka nyikoherereze Uyu musoro uje mu gihe abakorera muri aka gakiriro basorera ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority bakagira ibyo bita umusoro w'akarere isuku n'umutekano n'uyu musoro bari gusabwa na rwiyemezamirimo udafite ubusobanuro iyi misoro yose ikabisorerwa ku bikomoka ku kintu kimwe bo babona kwibabangamiye Patrick Maisha BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda Rengerazuba bw'u Rwanda tugiye mu majyepfo y'igihugu ni mu karere ka Nyanza ni murenge wa Kiguma ni mu kagari ka Gahombo ho baturage batunga gatoki inzego zibanze ngo kubakubita ndetse ngo baregera inzego zo hejuru ntizigire icyo zibamara bakavuga yuko basaba ko bahabwa ubutabera ndetse bakareka guhoterwa n'abangaba reka ibintu baze mugenzi wacu Mahoro Samson Ntacyo nagize Tamari n'umuturage utuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Gahombo. Uyu muturage atunga gatoki bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze bayobora umudugudu wa Rugarama ngo kumufata amazi bakamukubita bakamugira intere kugeza ubwo ngo yajyanywe mu bitaro by'akarere ka Nyanza akamara icyumweru cyose ari mu bitaro akubiswe n'aba bayobozi bo mu nzego z'ibanze nyamara akavuga ko ngo yaje kujya kubarega mu nzego zo hejuru kugeza aya magingo ngo ntibigeze bakurikiranwa kandi we ngakomeje kugenda Intando yo kugira ngo uyu muyobozi w'isibo muri uyu mudugudu wa Rugarama kubita uyu muturage ngo byaturutse ngo ku magambo uyu muturage ngo yagendaga amuvuga yuko ngo agenda aguza udufaranga ngo ashyira mu itsinda bituma uyu muyobozi ngo afata umwanzuro ugayitse maze afata uyu muturage amukubitira mu ruhame karahava kugeza ngo naho yashakaga ngo kumuta mu kiniko nyamara bamwe mu baturage ngo bakomeza kubuza uyu muyobozi gukubita umubyeyi urenda kwibaruka uyu muyobozi ngo akomeza kugendamo kubita ngo amubwire yuko ngo azariga hose ntacyo bizatanga baza nawe nacyo nge nari ndi mu kazi mugaba araje asanga aho nari ndaratangira aravuga ati ngo hari ubugore bwamuvuze ngo kandi mubwo bugore ashaka kubwamuvuze ngo arashaka guca gasuzuguro ngo kubugore butuye inyamahinga
arangije ndamubaza nese ubwo bugore kumubakuvuza urumva naba ari nge wakuvuze ngo ubwo ahita mbwira ati nawe ati nta bandi tibamvuze ati ngewe ndamugenda mumvuga yuko ngo hari ngo amafaranga nanga mwitsinda ngo ari ngo arayo ngo mba nagujije arangije ahita avuga ati mu gihe atangiye kunsubiza yese asimbuka abankubisurushye nkubisurushye nahise ngwa ngwa nicaye mu gihe ngiye kongera ngo nisuganye maguruke yahise afata ishati arankurubana ashaka kunjugunya mu kiniko anjugunya mu kiniko abantu bose bari bahageze bavuze induru tuwo mugore umeze ubwo n'umujugunya mu kiniko araza kubaho cyangwa twitarabaho aje agiye kubasuza asuza ngo ntaga twitekagambe ngo icyashaka naguca gasuzuguro k'ubugore bugenda bumubunza ngo inahangaha muri nyamahirwe aba ni bamwe mu baturage batuye muri mudugudu wa Rugarama muri aka kagari ka Gahombo bavuga yuko ngo bakunze guhohoterwa na bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze aho ngo babakubita kakahava nyamara ngo baregera inzego zitandukanye bikarangira ngo ntacyo bafashijwe ibituma ngo abayobozi bakomeza kugenda babakubita ibitewe nuko ngo naho babona barega maze ngo abaturage batuye muri aka gace nabo ngo bagakubitwa kakahava nahoze mbyumva bari bahari bavuze ko atari ubwambere acitsegereza by'umwihariko rero mu iki gihe tunarimo nta nubwo arakwiriye kuvuga iryo jambo ahubwo niho ngo reka mukubita nashaka azajye muri gereza si ubwa mbere njyewe ibyo mvuga nibyo nabwiwe ntabwo nari mpari ariko narabyumva birata ko nyine ari umuyobozi ashyigikiwe na bagenzi b'abandi b'abayobozi uyu mwana iyi ndatwite ni iya kabiri iya mbere bamukuye ku cyiciro yari ari ku cyiciro cy'iwabo bari mu cya mbere kandi amafaranga bamurihiriraga ni leta iyatanga uyu munsi yagiye kubyara yibura ku cyiciro birinda ko bimuviramo ko umwana wamupfira mu nda kuko bamubyaje bamukoreye sezeriyene ese mudugudu urumva adahohotera uyu mwana ahubwo inzego zo hejuru zitubariza icyo mudugudu apfa n'uyu mwana kuko mudugudu nawe aramutsikamira cyane nimba umuntu byaramuviremo gupfusha umwana w'imfura ejo bundi bakaba bari bagiye kumwiciro wa kabiri uyu muntu bamurenganure naragiye nsanga uyu mudamu ari gukubitwa koko bamugaraguye no mu byondo mbese umubiri wose uko wamukubitaga yenda abishakaga ubwo icyo nakoze cyakoze nta wundi mugabo wari nahise mpagira nti nimuhave cyakoze arakunda ararekera ariko mu bigaragara uyu mudamu yarahohotewe rwose bikabije yahohotewe bikabije urebye uburyo yakubiswe n'uburyo yavuyemo ndibwira ko n'izi nkovu ziri hafi y'amatwi arizo aba baturage bakomeza bavuga ko ngo ibi bitagakwiye kumva umuyobozi ushinzwe kureberera abaturage ahubwo ngo ariwe ubahohotera kugeza ubwo bakubita bagasaba inzego zo hejuru yuko ngo zaza guhugura abayobozi bo muri uyu mudugudu wa Rugarama kuko ngo bakomeje kubarembya babakubita kugeza nk'aho bafata umugore nk'uyu urenda kwibaruka nawe bakamukubita icyo nayigize Tamara asaba inzego zitandukanye kumurenganura dore ko avuga ko ngo yageze no ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB rukorera mu karere ka Ruhango ngo ariko kugeza na n'ubu narwo ntacyo ruramufasha kandi ngo uyu muyobozi wamukubise akomeje kugenda yidegembya ubwo twakoraga inkuru muri uyu mudugudu umunyamakuru wa BTN TV yagerageje gushakisha uyu muyobozi w'isibo utungwa agatoki n'aba baturage ngo mukubakubita ariko ntitwamubona ndetse tumuhamagara no ku murongo wa telefone ngo tumubaze nimba iby'aba baturage bamurega byaba ari ukuri ntabwo niyatwita umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kigoma ku murongo wa telefone maze tumubaza byinshi ku by'iki kibazo cy'aba baturage bari gutunga agatoki inzego z'ibanze yuko ngo bakomeje kugenda bakubitwa nawe adusubiza agira ati kureba uko bimeze bikurikirana ariko urugomo runaregerwa kuri RIB ntabwo ruregerwa mu isibo cyangwa mu mudugudu RIB niba yamusabye ntibayimuhoze yaba ari amakosa kuko nayo ikora na desante ikaza no kureba no kwishakira abatangabuhamya reka tubikurikirane si ubwa mbere muri aka kagari ka Gahombo abaturage batunga agatoki inzego z'ibanze yuko ngo zikunze kubahohotera kugeza naho ngo babakubita nyamara ngo baregera inzego zitandukanye ntibigire icyo bitanga uyu muturage wakubiswe n'uyu muyobozi w'isibo yaje kumara icyumweru cyose mu bitaro by'akarere ka Nyanza ariko nawe avuga ko ngo yaregeye inzego zitandukanye kugeza naho yitabaje urwego rw'ubugenzacyaha RIB nabwo ngo ntiruragire icyo rumufasha iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu kagari ka Gahombo ndi mu mudugudu wa Rugarama mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo cyane Mahoro Samson tuve mu ntara y'Amajyepfo tugaruke mu mujyi wa Kigali aho abaturage batuye mu mudugudu wa Kanyomba ni mu kagari ka Nyamugari aha ni mu murenge wa Gatsata batabaza bako ngo bugarijwe n'ikibazo cy'abajura abangaba bakaba batera mu nzira bakabambura ndetse ngo basigaye banabasanga mu ngo
aherutse guhunguha hari igipangu girutse gukurwaho urugi reka ibintu bazendahiro Valence papi niba se umuntu ashobora kuba yakiba portail iri ku muhanda kuri kaburimbo neza irondo ryitwa ko rihari gusinjye rondo rikora gute irumva ni ikibazo gikomeye ikindi kintu nyine hari umubare mwinshi w'abantu babanywara umugi hano mu gishanga abanywara umugi bazwi barirwa bagenda ni ikibazo cy'ubujura ni ikibazo gikomeye nk'umwe ninjoro bari banize ni ikibazo gihuriyeho n'abaturage hafi ya bose batuye muri uyu mudugudu wa Kanyonyomba bavuga ko ngo batarimo kuryama ngo be babasha kugoheka bitewe n'ikibazo cy'ubwiyongere bw'ibisambo bibarazarwa ntambi bagasahurwa mu mazu abandi bagategerwa mu nzira bakamburwa amatelefone ngo ibi bisambo bigahita byirukira mu gishanga cya Kanyonyomba aho usanga bagandagaje ku manywa y'ihangu binywera umusururu ikibazo cy'ubujura ni ikibazo gikomeye nk'umwe ninjoro bari banize basanze hanze netse bararunguruka nuko bagiye kumva bakumva umugabo aravuze bose bahita biruka kandi ubwo bari bamaze gutora amabuye bagiye kuyantera mu gipangu imbere ngende mu gipangu imbere bo bari hanze ikintu cyaje ni uko umuhungu tubana yayisaza aravuga bose baba barirutse ubwo hari sangahe hari nka sayi n'ijoro ubwo ni ukuvuga ngo ikibazo cy'umutekano mu gatsata kiyongere cyane kiyongere pe niba abajura baza ni ukuvuga ngo umwe nimbaje inyuma ye haba hari undi muntu uri kugenda gahoro ukagira ngo we ntago bari kumwe wajya kumva wafata wa wundi uvugije induru bitubona bose birukankiye icyarimwe rero birakaze cyane ikintu kijyanye n'umutekano muri uyu murenge wa gatsata hari ubujura bukabije buteye ubwoba niba abajura bageze ku rwego rwo kuba basanga abantu mu gipangu bakabafungirana hari mu masaha y'ijoro mu masaha ya saa cyenda gutyo ubwo twakeneye kujya hanze mu gitondo dusanga nyine usanga bafunze badufungiranye inyuma y'urugi ubwo twahamagaraga abaturanyi nyine bakadukingura dusanga ibintu byose babitwaye bahereye ku mbata inkwavu amakara ibyo mu gikoni ibikoresho byo mu gikoni byose barabitwara ubujura bukomeje kugenda bufata indi ntera bujye aho mbabwira uku kwezi kwa gatatu kwezi kwa kane ukwezi kudasanzwe kuri njyewe bwa mbere abajura babanje kuza mu rugo imbwa irabatesha nyine kuko hari n'uwabanje kumera nk'aho ifashe ariko birangira yo igipangu nyine arasimbuka ubwa kabiri bagarutse bagaruka nyine bayiroga tubitse dusanga imbwa yapfuye nta n'igihe cyaciyeho ibitondo tubyutse dusanga urugi rwo kuri portail baruteruye barutwaye ibyo byabaye mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa kane naho ahangaha nyine nk'uko babibonye niho nkorera umushinga nyine wo korora inkwavu imbata ibintu nk'ibyo ngibyo nyine baraje bica ingufuri barabanje bafungirana abaturanyi bahangaha banje bica ingufuri barazikata imiryango isaga umunani bamaze gukata ingufuri bakuramo inkwavu zose batwara n'imbata batwaye inkwavu zihagaze ibihumbi bigera muri 50 na batwara imbata eshanu zihagaze ibihumbi 50 na urumva deja ko nahise mpomba 100,000 byirukanka muri ako kanya gusa urumva ni ikibazo gikomeye urabwira ba mudugudu wabwira ba mutekano ukumva nyine nabo ubwabo ntacyo bafite cyo gukora abaturage bongeye kwifatira ku gahanga abanyerondo ngo kubera yuko usanga bibereye kuri kaburimbo nabwo ku manywa y'ihangu gusa naho mu masaha y'ijoro ntube wagira uwuciryera ikibazo cyari gikomeye rero irondo ryangaha rikorwa gute njye ntago natinya kwivuga rimeze nk'aho ridahari hari irondo nakita ko ari irondo rya baringa kubera ko niba ubona mu gitondo saa guhera mu gitondo kugeza wenda saa moya abanyerondo bari mu muhanda ese uribaza iryo ni irondo barimo ese irondo rikorwa ku manywa sibyo ku manywa natwe ubwacu abaturage dushobora kuba twakirindira umutekano ko ntago umuntu ujya yapfa kwiba gutyo ko muteri ku manywa byagira ninjoro ntago wabonamo abantu niba se umuntu ashobora kuba yakiba portail iri ku muhanda kuri kaburimbo neza irondo ryitwa ko rihari gusinjye rondo rikora gute irumva ni ikibazo gikomeye ikindi kintu nyine hari umubare mwinshi w'abantu babanywara umugi hano mu gishanga abanywara umugi
bayirwa bazwi bayirwa bagenda niwe umuntu agiye wawa rimwe umuntu akajya igikondo rimwe kabiri gatatu si umuntu baramugaranga akora iki umva akora iki abo bantu bawakusanya ni bashaka bajyana waheze kuko kese n'abantu bamwe n'abantu bamwe bakomeje ubwo bujura ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge wa Gatsata bwana Ndanga Patrice yahakanye ibivugwa n'abaturage avuga ko umutekano ugenda neza ngo usibye ikibazo cy'ingegera zikihagaragara icyo mbamya cyo nuko ingegera zirahari ariko turazifata tukazijyana igikondo zikagira zikagaruka tukagira ngo zirihana tukongera turazifata ni ibyo duhoramo umutekano muri rusange urahari ariko izo nzererezi ntabwo zizabura cyo dukora iyo tuzimenye turazifata tukazijyana igikondo zikigishwa abandi bakagiwawa uwafatanywe igihanga nk'uwo nguwo agashyikirizwa RIB ikamukorera dosiye hakwibazwa icyo ubuyobozi bukora kugira ngo hagaruke ituze n'umutekano muri uyu murenge wa Gatsata bikakuyobera kuko atari bwo bwa mbere byumvikanye mu itangazamakuru ku cyambuka ikiraro cya Nyabugogo werekeje Gatsata udashobora kugeza ibyo ucyuye mu rugo amahoro bitewe n'ubwiyongere bw'ibisambo bishikuza abaturage amatelefone ibikapu by'abagore kandi bikaba bikomeje gukorwa umunsi ku wundi kugeza ubwo kuri ubu bimaze gufata indi ntera yo kuba bakuraho imiryango y'ibipangu nayo bakayitwara BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi Ndahiro Valens Papi akaba ari utuvanye mu mujyi wa Kigali akaba twerekeje mu rasirazuba bw'igihugu cy'u Rwanda aho umuturage witwa Mutsinzi Leonard akaba hatuye mu murenge wa Kabare umudugudu wa Mishenyi tariki 13 z'ukwezi kwa kane mwaka 2022 araba ku mwana we witwaga Manishimwe Shadrack ngo yishwe n'abasore babiri bashakaga kumwambura igare ku rungungu umwe akaba afunze mu gihe undi yikirirwa yidegembye bagasaba ko nawe yakurikiranwa ndetse bagahabwa n'indishyi z'akababaro umuyange Jean Baptiste yarakomeza n'inkuru ku buryo burambuye Mutsinzi Leonard n'umudamu we na abaturage batuye mu mudugudu wa Mishenyi ni mu kagari ka Kabeza baravuga agahinda baterwa no kuba bariciwe umwana wabo witwaga Manishimwe Shadrack uyu mwana akaba yarishwe ku itariki 13 z'ukwa kabiri muri uyu mwaka turimo aho yaravuye mu kazi ke gasanzwe yarasanzwe akora ko gutwara abantu ku igare akaba yarishwe n'abagizi banabi bashaka kumwambura iri gare rye kuri ubu ngubu aba babyeyi be bakaba bavuga ko bamwe mu bagize uruhare mu kumuvutsa ubuzima bakomeje kwidegembya tukamutsindiraho na ikibazo cyanjye banyica umwana yitaga Manishimwe Shadrack yishwe na sindi kubwabo n'uwimana Damie bamwiciye Mishenyi bamuziza igare rye bashaka kumwambura umwe yaratorotse undi arafunze sinzafungiye aridegembya n'abana be yaragarutse barabamushyira arabajyana be wanjye baramutaba Bamwe mu baturanyi b'uyu muryango bavuga ko abagize uruhare mu kuvutsa uyu mwana ubuzima bakwiye gukurikiranwa ndetse bagakatirwa urubakwiye. Bambwiye ko ari Papa Gideon umwishi n'umuntu bita Damian umwe twaramubuze undi arafunzwe ariko izisange numva ko bavuga ngo kanaka Papa Gideon agiye gutaha ataha buryo ki yarishe umuntu turagira ngo uriya muntu abantu bamwishi bakurikiranwe n'amategeko kuko kugeza ubwo tumaze gushingura na n'ubu ntabwo turamenya uko gahunda zimeze tuyero mwaturwanaho tukareba ukuntu abo bantu mukabakadira urubakwiye Uyu mubyeyi wa nyakwigendera w'icyo yisabira nuko abagize uruhare mu rupfu rw'uyu mwana we bose bafatwa ndetse agahabwa n'impozamarira ku rupfu rw'umwana we aba nifuza kuyangomenye Damian afatwe n'undi menye aha fungiwe n'icyo bamukatiye mumfashe kugira ngo nzabone indishyi y'akababaro y'umwana wanjye wapfuye ibyabo bigurishwe kuko bine baba barashaka kubigurisha Umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha Dr. Murangira Thierry avuga ko ibyerekeye iyi dosiye byashyikirijwe ubushinzacyaha akaba ari hahera asaba uyu muturage kuba ariho yakwerekeza akabariza imiterere y'iki kibazo cye ntabwo dosiye nk'iyi iremereye gutya twaba tukicaranye yoherejwe mu bushinjacyaha ariko biri gukurikiranwa mu buryo bw'amategeko mu buryo bumeze neza ubwo ni uburenganzira bwe rwose ni uburenganzira bwe kubimenya ariko yaramenyeshejwe dosiye rero ubu ngubu iri mu bushinjacyaha
yabaza mu bushinjacyaha bakamubwira aho abantu abantu bakurikirana bashinze. Abaturage twasanze muri aka gace badutangarije ko uretse uyu mwana wahasize ubuzima hasanzwe hagaragara urugomo ruterwa n'insoresore ziba zanyweye ibiyobyabwenge zigatangira abantu zikabakubita, akaba ariho bahera basaba ko inzego zishinzwe umutekano zagakwiye gukaza umutekano muri aka gace. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda. Nyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda aborozi b'inka bo mu murenge wa Ruhunde ni mu karere ka Burera baba kongo babangamiye n'ikibazo cyo kutagira ikusanyizo ry'amata bigatuma ngo umukamo w'inka zabupfa ubusa bikabateza ibihombo. Ubuyobozi bw'aka karere ka Burera bwovuga ko ngo burimo gushaka afatanya ibikorwa byo kubaka amakusanyizo y'amata muri aka gace. Gaston Irembere. Ababoruzi b'inka bo mu murenge wa Ruhunde wa karere ka Burera baravuga ko muri aka gace haboneka umukamo mwinshi w'amata bitewe n'uko ubworozi bw'inka burimo kugenda butera imbere. Cyakora ngo babangamirwa no kutagira ikusanyirizo ry'amata muri aka gace bikabasaba gukora ingendo ndende kandi mu mihanda mibi bajyanye amata ku ikusanyirizo riri kure ryo mu murenge wa Miyove wa karere ka Gicumbi. Ibi rero ngo bikaba bituma amata yangirikira mu nzira ndetse akabapfira ubusa. Umukamura hari rwose umuturage ufite inka ikamwa litiro nkeya yaba ari wenda nk'icu uruhare ni kure. Urabona n'iyi mihanda yacu nayo imitwarire yo kuyagezayo bakayagarurira umuturage bakamubwira ko yapfuye ubwo hakabaho ko yabogora cyangwa abafite ingurube bakayatwara bakajya kuyahingurura yagerayo gapfuye akayagarura gakabagabaho imfabusa bakayakugarurira nyine. Kuba bibasaba gukora ingendo ndende bikoreye amata ku mutwe bayagemuye ku makusanyirizo ya kure bigatuma yangirikira mu nzira, aha niho ababoruzi bahera basaba ko nabo bakwegerezwa ikusanyirizo ndetse byashoboka bagahabwa n'ikaragiro kuko ngo byagabanya ibihombo bahura nabyo ndetse bakajya babonera n'amafaranga hafi. Kandi tubonye ikaragiro hafi umworozi wo muri Ruhunde wese yatera imbere niweze kuba ukeneye amafaranga ukayabonera hafi utarushe no kuyajyana ntukore urugendo. Umuyobozi w'akarere ka Burera Madamu wa Nyirigira Marie Chantal avuga ko barimo gushaka uko bakemura iki kibazo mu buryo bubiri bushoboka, harimo guhuriza hamwe aborozi bo muri aka gace bakaba bakwishakamo igisubizo cy'ikusanyirizo ndetse no gushaka abafatanyabikorwa babunganira mu gukemura iki kibazo. Gahunda yo gushyiraho amakusanyirizo ni gahunda akarere gashyiramo ni gahunda yayo, ariko bikorwa mu buryo bubiri. Hari uko aborozi bashobora kwishyira hamwe muri koperative bakaba bakubaka ikusanyirizo bakazana kiriya cyuma gikonjesha. Gahunda y'akarere twatangiye gushaka n'abafatanyabikorwa ubu hari ikusanyirizo rigiye kuzura ku bufatanye na RDDP muri Ruhundu naho hari muri gahunda ariko ntibyahita bikunda mu gihe mu ngengo y'imari y'umwaka bidakunze tuzakomeza kubitekereza ariko tunakomeza kubegera dukorane n'inama turebe icyazashoboka vuba kurya icyo cyakorwa kubera ko natwe ikibazo dusanzwe tunagitugejejeho. Kugeza ubu akarere ka Burera gafite amakusanyirizo y'amata agera kuri atanu hamwe n'andi abiri arimo kubakwa, ayo yose akazaba yunganira ikaragiro rinini rya Burera Dayari. Aborozi b'inka bo muri aka karere cyane cyane abo mu murenge wa Ruhunde bakaba bavuga ko aya makusanyirizo adahagije bakurikije umusaruro w'amata uboneka muri aka gace. Aha rero akaba ariho bahera basaba ko yakongerwa maze akagera naho hatari kugira ngo umusaruro w'amata babona utazakomeza kwangirika ndetse no kubapfira ubusa. Gasto Nirembere, BTN TV. Abateguriye umunsi reka tuyasoreze mu yari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda kuri uyu wa mbere rero ubwo ni ku munsi w'ejo hari tariki 11 Mata umwaka wa 2022 urukiko rusesa imanza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwatesheje agaciro icyemezo cy'urukiko rw'ubujurire cyahanishije Vital Kamerhe y'imyaka 13 y'imirimo y'agahato. Uru rukiko rwasobanuye ko hari inenge zabaye mu migendekere y'urubanza mu bujurire itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umutwe wa politike wa Union pour la Nation Congolaise. Kamerhe abarizwa mu ryavuze ko ngo iseswa ry'umwanzuro wa mbere ari insinzi ku butabera bwa RDC butitaye ku gitutu icyo ari cyo cyose giturutse hanze nk'uko Africom yabitangaje. Vital Kamerhe wari usanzwe ari umuyobozi w'ibiro bya Perezida Felix Tshisekedi yari yakatiwe igifungo cy'imyaka 13 muri Kamena umwaka wa 2021 hamijwe ibyaha byo kunyereza umutungo na ruswa hamwe no gutesha agaciro uyu mwanzuro. Urukiko rusesa imanza rwemeje ko dosiye isubizwa mu rukiko rw'ubujurire rukongera gusubiramo urubanza ku bijyanye n'inyerezwa ry'uyu mutungo. Icyemezo cya nyuma kizamenyekana nyuma y'urubanza rushya imbere y'urukiko rw'ubujurire muri Kinshasa.
Sagombe umwunganizi we mu mategeko Maître Purusi Eka yavuze ko bizeye ko ibintu bizagenda neza kuko ngo ibimenyetso byerekana ko Vital Kamerhe ari umwere kuri ubu Kamerhe ari guhabwa ubuvuzi mu Faransa nyuma yo kwemererwa kurekurwa by'agateganyo ku itariki 6 Ukuboza umwaka ushize hakujyana ya hafi y'ibyidosiye bavuga ko ngo atari igitangaza kuba Kamerhe yagaruka mu ruhando rwa politiki. Abafatabuguzi barenga miliyoni 72 bakoresha imirongo y'itumanaho itandukanye mu gihugu cya Nigeria batengushwe n'icyemezo cya leta cyo guhagarika imirongo yabo nyuma yo guhabwa amabwiriza yo kuyihuza n'imyirondoro yabo ntibabyubahirize ku itariki ya Nyamata mwaka 2024 nibwo leta y'iki gihugu yatangaje ko buri muturage wese ukoresha telefone agomba kwihuza n'imyirondoro y'ibwo n'indangamuntu abataza bikorwa kazahagarikwa. Abahagaritswe rero gukoresha iyo mirongo bahangayikishwe n'uko ngo badashobora guhamagara ariko ubu bakaba bari guhamagarwa. Umwe mu bahagaritswe witwa Godswill yagize ati ndumva merewe nabi sinshobora guhamagara ariko nshobora guhamagarwa n'akajagari leta igomba kugira icyo ibikoraho iki kibazo kigakemuka. Nyuma rero y'amabwiriza yatanzwe ku itariki Nyamata y'uyu mwaka amasosiyete y'itumanaho muri Nigeria akaba yatangiye kubuza abafatabuguzi bayo batarahuza telefone zabo n'indangamuntu guhamagara. Muri Gashyantare uyu mwaka muri Nigeria habaruwe abakoresha mirongo y'itumanaho basaga miliyoni 198 aba babarirwa muri miliyoni 125 bihutiye gutanga imyirondoro yabo ngo ihuzwe n'amatelefone zabo nyuma y'uko hasohowe iri tegeko. Aha ni naho dusoreje amakuru twa twabateguriye uyu munsi na makuru tubashimiye ko mwabashije kuba mukurikirana bakoze bagenzi banjye bamfashe kugira ngo aya makuru tuyabagezeho yuzuye yakoze pasi twa kumwe ku bahanga bw'ibyuma ngene twa karera kayura dukomeze twibuke ariko tuniyubaka.